ari kuvuga ati kiriya ni ukubanza nkagifata cya Rubaya cya ni Kashaba Kabuya. Ruboya Kashaba yavuze ati ibintu ntabwo tuzabyihanganira ngo abasirikare baho barashonje muri turi murabizi ko hariyo urugamba naho rushobora no urugamba nabonye na guverineri wa Ituri siwe Kashama se ese ni kiriya kigabo nikiramuzi yoza avuga ati mbere na mbere no kubanza tugifate ati tugifate nzabagisha inama niba turakica ariko yavuze ati abagore ni muri hano baraza kwigaragambya abagore b'abasirikare Ruboya Ruboya we yabaye batambaye ngo hari gutegurwa imyigaragambyo y'abagore bambaye ubusa. None se abasirikare barya rimwe mu minsi ibiri kuko kandi gushaka ko barwana yavuze ngo nibura mu minsi 30 baryamo inshuro 15 mu minsi 30 abasirikare baryamo inshuro 15 bivuze ngo barya kimwe cya kabiri cy'ukwezi hanyuma ubwo bivuze ko mu minsi ibiri baryamo rimwe abo bantu nibo mu kubwira barya rimwe jya kurwana tsinda ntabwo bishoboka uri kugaburira umuntu inshuro nk'izo yavuze ati rero mba twe kubeshyana niba ari imyigaragambyo niba ari imirwano niba ari ibiki turabikora ariko ntabwo abasirikare igihe nabona abasirikare bajya kwirirwa bahangana n'urugamba bameze gutyo reka Terezo Karame shyiramo ekuteri twumve tubasha twumve Ruboya. Une équipe nous avons toujours ce problème là d'identification des veuves et récemment là nous avons eu une équipe de l'IG, l'inspectorat général, qui est arrivé ici pour identifier les veuves. Mais malheureusement, c'est chaque fois qu'il passe ici que nous avons après des retombées comme celle-là. Et vous savez que nous sommes dans une zone opérationnelle. Nous sommes dans une zone opérationnelle, on ne peut pas venir... Ati mbere na mbere dusanzwe tugira ikibazo cyo kumenya abantu umuntu ku wundi abantu dufite atari ko haje icyitwa IJ cyangwa se inspectorat général iza ikashaka kumenya ikabara buri musirikare ku muntu ku wundi atari ko buri gihe iyo biri kuba duhura n'ikibazo nk'ibi ngibi twahuye nabyo. Nous distraire, on ne peut pas venir nous affaiblir avec ce genre de problème-là. On ne peut pas être dans une armée, chaque jour on a toujours les mêmes problèmes. J'étais ici, j'avais dénoncé devant le chef de l'État, commandant suprême, la première fois qu'il est arrivé ici. Ati ibintu ntago byakomeza kutubaho turi mu gice cy'intambara kiberamo intambara ati kandi ibibazo buri gihe abantu baza babidutwerera nanabibwiye umukuru w'igihugu umugaba mukuru w'ingabo w'ikirenga mubwire yuko ibi bintu bidakwiriye gukomeza kubangamira ingabo zacu. J'avais parlé du problème d'effectifs. J'avais parlé clairement des problèmes d'effectifs. Les gens ont dit tout ce qu'ils voulaient. Mais nous avons eu les conséquences. Je crois que tous ceux-là qui étaient à Goma, tous les commandants qui étaient à Goma, ils connaissent de quoi ça retourne. Ati ibi ngibi ntago mwakomeza kubyirengagiza njye nababwiye buri gihe ndabivuga ikibazo cy'imibereho mibi y'abasirikari n'ikibazo cy'ubucyaya bw'abasirikari narabivuze abandi bantu bambwira ibindi bintu bidasobanutse atari ko abantu bari Goma n'abari bayoboye ingabo muri Goma ati bazi ibyo ndi kuvuga aka kanya bo barabisobanukiwe nibwo batabibabwira. Des régiments qui n'étaient plus des régiments. Ati nka za régiments zose cyangwa za batayo zose zitari zikiri za batayo ari ukubyitirirwa gusa. On a donné des rapports et tout, mais rien n'a été fait. Là où il fallait avoir 1200 personnels, on a 300, on a 400. Et jamais ces gens-là ont été mis en cause. Ati barabizi nk'ahantu habaga hakenewe kuba hari abasirikare 1200 ugasanga hari abantu 300 cyangwa 500. Ati kandi izo raporo zarakorwaga ariko abagombaga kugira icyo babikoraho nta kintu babikoze bajyaga hese tabizi se urumva. Alors aujourd'hui Kasara itavuga ati gino mubaze none aha mama karo mubaze. Ça revient encore la même chose alors que nous n'avons pas encore fini ce problème là de personnel militaire. Bon voilà, maintenant aujourd'hui c'est encore les veuves. Et malheureusement cela se passe dans une zone opérationnelle, ce que je ne peux pas accepter.
Nous sommes ati mu gihe tutaracika n'icyo kibazo cy'uko dufite abasirikari bakeya batujuje umubare w'abagomba kuba bagize ibyiciro byabo, ati noneho hikubisemo noneho n'ikibazo cy'abapfakazi babo. Ati ibi bintu ntabwo nshobora kubyemera mu gihe noneho biri kuba turi mu gice kirimo intambara. au XXIe siècle, je crois qu'il y a des choses que nous devons arrêter. On ne doit plus parler de ce genre de problème. Les contrôles là doivent être des contrôles sérieux. Et le contrôle, si le contrôle est sérieux, on va voir le résultat. Ati ibintu byumvikanweho biba bigomba kuba byumvikanweho bikaba amasezerano ari seriye. Ati kuko nidukomeza kuzajya tuvuga ngo ibintu ni amasezerano ariko bitari seriye, ntabwo twakomeza kubivugaho uku nguku. Sinshaka kuzongera kuvuga kuri iki kibazo rwose cy'abasirikari badahagije, ikibazo cy'abapfakazi b'abasirikari. Ubwo abapfakazi ni babandi nyine yavugaga barimo baravuga ko bagomba kwigaragambya bambaye ubusa, cyane ko abasirikari nabo bakeya usanga amasezerano yabo iby'abagenera nabyo batabibona. Militaire qui est au front, un militaire qui est au front, comme maintenant là, nos militaires sont en train de combattre là, hein, le CRP M23, hein, la milice de Thomas Lubanga, qui est, n'est-ce pas, allié au M23. Nos militaires sont en train de mourir. Mais s'il y a un militaire qui est devant l'ennemi, il apprend que les veuves ne sont pas payées. Pourquoi est-ce que ce militaire-là va se sacrifier? Il va dire le jour où je vais mourir. Ati nk'ubu ngubu noneho turi mu gihe cy'intambara bya nyabyo, mfite ingero zo gutanga. Niba abasirikari bari ku rugamba, bari kurwana na M23, bari kurwana na wa mutwe wa Thomas Lubanga nawo ngo CPR ya Thomas Lubanga, ati kandi iyo CPR CRP ati nayo ifitanye ubumwe cyangwa se ni nka kuze ni mubyara wa M23. Ati none urazambwira gute ko abasirikari bari gupfira kuri urwo rugamba niba abatarapfa, niba menya ko abapfakazi babo cyangwa se abagore basize mu rugo badahabwa ibyo bagomba guhabwa? Urumva bazitangira igihugu gute? Urumva ibyo bintu bazashoboka gute? Ça touche vraiment au moral militaire. Ça touche au ati ibyo bintu bikora kuri morali y'umusirikari, bikora ku bushake bwo kurwana. Moral de ces combattants, de ces hommes-là qui sont vraiment à la ligne de front. Comment est-ce qu'ils vont combattre s'ils savent que s'ils meurent, à leur mort, on ne va pas s'occuper de veuves, qu'on va traiter leurs veuves comme on est en train de le faire aujourd'hui. Ati nawe shire mu mwanya wabo basirikari, namenya yuko aramutse apfuye umupfakazi we cyangwa se umugore we nta muntu uzamwitaho cyangwa se azitabwaho mu buryo bubi nk'uko bari kubona aba bandi bapfuye bari kwitabwaho aka kanya. Urumva uwo muntu azemera gupfira igihugu? Vise à déstabiliser toutes les opérations. Ça vise à déstabiliser. Moi, j'ai eu l'information depuis le matin que ces femmes allaient se pavaner sans habits dans la ville. Imaginez qu'elles aient fait ça, qu'elles le fassent maintenant. Vous pouvez vous imaginer les conséquences? Ati ibyo bintu ababikora baba babizi neza yuko babifitemo umugambi wo gushaka gutesha umurongo ingabo zacu, bafitemo umugambi wo gutuma nyine ingabo zacu zitarwana neza. Ati njye numvise amakuru uyu munsi yuko abasirikari ngo abagore b'abasirikari ngo bagiye kwigaragambya ngo bambaye ubusa ngo mu mujyi. Ati njyewe ntegereje kubibona biba, atari ko ibyo bintu ntabwo bikwiriye habe na busa. Alors que moi, en tant que commandant des opérations, je ne suis pas dans cette chaîne. Aujourd'hui, les militaires mangent 15 jours. Les vivres pendant 15 jours. Mais allez au ministère demander combien d'argent on est en train de donner pour les vivres. Aka kanya ngewe mbabazwe nuko ngewe wenda ntari muri uwo murongo, atari kabandi basirikari ndabizi neza yuko mu minsi 15 nibwo bashobora kubonamo ibyabatunga. Ati mugende mubabaze batunzwe n'iki? Biragoye kubona Aujourd'hui, les fonds, je ne sais pas moi, quadruplés, ou je ne sais pas, les militaires doivent manger 3 fois. Mais quand ils ne mangent pas, et surtout ici au front, on pense que c'est qui? On pense que c'est moi. Ati noneho ikibazo, abantu niba bari bagenewe amafunguro 3 buri munsi kandi bakaba batari kuyabona, ugasanga ngo batekereje yuko ari ngewe komanda w'imirwana aha ngaha, bazi ko ari ngewe nguri kubitera. Ni ubibima. Ni ubibima. Les militaires ne sont pas payés. Les gens, le commun de mortels pensent que c'est le gouverneur. Alors que je ne suis pas dans cette chaîne-là. Moi, je suis là pour les opérations. C'est vrai, je représente l'armée ici.
Mais moi, je suis là pour la chaîne, la mise en œuvre. Et la mise en œuvre, c'est le combat. C'est tout, la guerre. ati njye mu ntandukanye ndi guverineri yego mpagarariye igisirikare aha ngaha nibyo gikora ati ariko ntabwo ndi muri ya shene ngewe y'abamenya ukuntu ibyo bintu aho bipfira logisitike ntabwo nzi ahantu bipfira ngewe icyo naje hano gushyira mu bikorwa ni iby'imirwano kandi ndabikora ahubwo nacyo kirashaka kuyijyamo kugira ngo kibe ubwo urumva nyine gishobora kumenya yuko ariko reka tubanze mbere yuko tumutwerera ibyo bintu wenda bitamugaragayeho arimo aravugira abasirikari kandi afite ukuri nyamara arimo aravugira abasirikari ati kandi ikimbabaza ni uko bazi ko ari ngewe komanda wabo bazi ko ari ngewe wabiriye bazamurasaho. Et l'autre chaîne, la logistique et l'administration, ça c'est à la région militaire et ainsi de suite. ati ibyo bindi byo kumenya aho ibiryo byagiye n'aho biva n'uko bigomba kuba bingana n'imishahara y'abantu byose biba muri région militaire ni ibindi ntayoboye. Donc ces choses-là doivent être claires. Ça doit être clair. Et on n'a pas le droit de nous déstabiliser. Avec tous les problèmes que nous avons, on n'a pas le droit de nous déstabiliser en ce moment. ati niba hari igihe kiriho batari bakwiriye kudukinishamo no kudutesha umwanya cyangwa se no kudutesha umutwe ni iki gihe kubera yuko ibyo bintu ni ibibazo biseriye bigomba kuba clear bigomba kugaragara ku mugaragaro tukamenya ngo abo bantu barashaka ko dutsinda cyangwa ntibashaka ko dutsinda ko turi mu ntambara twebwe badukure ibyo bibazo bindi. ariko ibintu nabyo kubivuga ntabwo ari ubupfura sinakubwiye inaha ko hari umuntu wigeze gutaka gutya nk'ubwo uravuga iki mubabwire se muvuge hano ejo bundi ntabwo ibindi kuvuga nta mwaka unyuzemo cyangwa tugufata utabivuga kubera iki yatakiraga uyu musirikare we ni ukuvuga icyo yakagombye gukora nk'intore ko baguhaye ingabo ukaba uri guverineri militeri mu gace uyoboye sibyo niba ari mu 23 ibasha kumanaginga hiyoboye ntiburi biryo ari abarwanyi bafite abantu bake babashigikiye none se Jonathan uyu we guverineri ni gutuvuga ko abasirikare babuze ibiryo niko Jonathan cyo ni ikibazo gikomeye bamubaza ikibazo intore ntiganye ishaka ibisubizo muri Kongo zirahari kuki utari intore rero uri umuyobozi nyine ubwo butore barabufite icyo nicyo kibazo oya ariko tubanze tunarebe ariko rero irahinga iki irahinga abaturage bagirahinga barahinga nyine ariko byibaze ntibahinga ariko bararya ntibahinga bafite batera inkunga wowe rero ubabura gute umuterankunga wa leta oya na mbere yuko leta ihemba umukozi na mbere yuko igira gute nta musirikare wa leta wagatatse kubura ibiryo abaturage se ntibahinga abaturage bahingira abasirikare umuturage arihingiye yiyorereye inka ye nibyo yandi bavugaga abasirikare bo muri iyo nka se ntikamwa none se amata y'inka ni iya leta ubwo aho urashaka kuvuga ko abasirikare bari kubikora urumva ko ibyo ukora si byo ari kukurwanira hanyuma abagore batanze abagabo babo ababyeyi batanga abana babo ariko bari muri leta ifite constitution ifite imishahara y'abakozi ifite buri kimwe uri muri turi hari ibitoki uri muri turi harimo ibiyaga kuroba ushaka kutwumvisha yuko burya M23 bashaka kubura ibiryo kubera ko bigenza gutyo aho irwanira hose bihari monyuve nazi ubwo nuko bimeze ubwanjye inshuro zose naganiriye nawe n'ingoma yaranyibwira ati ibiryo turya biva mu misanzu y'abaturage ubwo rero niba bazi kumanaginga wenda abaturage ku buryo babasha kubashyigikira akaba ibyo babazaga uyu mugabo hano muremure hari hakurya hari umwari usimbuye mimoza reka mbivuge umusirikare wa leta umwari usimbuye mimoza umva mbivuge umwari usimbuye mimoza yitwa nde mumbwira izina rye mumpamagarira abantu bo muri siporo bambwira yitwaga Minister umuntu basimbuye mimoza niwe ukiriho aha uwo rero we yaragera avuga ati rega muri siporo ati twakennye niko mwakennye stade yuzuye ati kandi urabona BK Arena ati kandi nyine iki Inyamirambo ntabwo hahari hari ibintu rero urabona utarimo kwikomeza ingabo za leta ingabo za leta nizo zituma kujya kwiba abaturage cyangwa kubamobiriza kubaho kuki zibiba zasabye zirasaba iki zirasaba iki wowe ni izihe ngabo z'igihugu zisabiriza abaturage uyu genero aravuga ati hari shene ibintu binyuramo Kongo ni ikennye
ntiyabuze Ntikennye amafaranga bavuga ngo wabuze ikibazo icyo amafaranga bagaburira ava ruguru abasirikare. yagera hagati akabura akabura oya Nawe akavuga ati amafaranga yo ikibazo. ni ibindi bindi ariko nayo ni ikibazo ku butaka amafaranga nayo ni ikibazo ibiryo ugera nawe utaka ibiryo none niba abasirikare b'u Muhozi Rwanda ndamu- batariye muhozi ndamugarukiye guteze ajya avuga ko generali ajya avuga ko nta kigenda cyacu niba nanjye mbitekereza none bigenza. wagira ngo ajye gufata abaturage ku gakanu ngo muzane ibiryo abasirikare barya Kuki ugafata se wowe babwira uti wejeje ibishyimbo bingana iki hariya bareza iyo ni gahunda ya leta ibyo bintu bikoze Ntabwo ari ushinzwe umusirikare agakwiye department imwe mu ntara imwe Ahubwo umuyobozi w'intara leta yagakwiye ibyo yabigutumye ngo ubikore bwira mudugudu umuyobozi ubundi si umusirikare bijyamo gute leta yabikubwiye Vugana ngo na ubikore mudugudu leta yabikubwiye ngo ubikore ubu hano twabona mu gihugu icyo ari cyo cyose twabona umusirikare wibwira mu gitondo akabyuka akavuga ngo abaturage bo mu gace ndimo dpc abaturage bo mu gace ndimo bazajya bakora umuganda ku cyumweru cyangwa bajya bazanira amagi n'intuza n'inkoko n'inkoko uzi Oya. buriya Ntabwo ari uko bikorwa, buriya muri leta. kinamico ya kera ngo kare kare ku iperu ngo amagi n'inkoko byo kwakira umuzungu kwakira umuzungu yego ko abazungu se babiduhamagazaga ntitwabijyana mwari mu buretwa none ubwo buretwa n'abandi nabo bari mu ntambara bishya ariko murashaka kwitwara nk'abantu mutari mu ntambara oya leta ahubwo Arambabaje, ubwo arambabaje. yavuze leta niyumva ibyo yavuze ibikemure Tereza uyu mugabo arambabaje ariko ubwo Tereza, Jonathan uranibuka ko wa muturage urimo gutekereza ko ari mu ntambara avuga ko n'utwo afite nawe ari utwo kwirwanaho igihe ahunze ahubwo dore ikintu gihari mwebwe urabona mutazi ngo naduterura dushyire abasirikare hari amakuru avuga yuko bazahita bamuhamagara kugira ngo ajye kugaragaza ikibazo cy'inshasa uyu boya kandi Eh. avuyeyo hari ukwezi gushize avuyeyo n'ubundi ko bari banavuze ko yari yahunze yanabivuze rega ko ibi bintu ari kuvuga ngo Yabigaragaje. yabigaragarije perezida aho perezida nawe biragenda bimujabuka n'ubundi ba perezida nyine nawe yibereye kwa ba ntuza kwa ba denise none se wabigira uretse ubu biramugwa amahoro akazi kenshi ubu biramugwa amahoro kuvuga wa mugore wavuze ko ari bushyire videwo ze hanze avuga ati kandi ndayirekura Ah, ngo bamuhaye miliyoni araceceka rizete bamuhaye oya miliyoni ni rizete se rizete rubanga Rizete ni wawe. ni uwo nyine aba ari bizeho ubu nona Eh, ariko biriya byo ntabwo bikoze icyaha uriya mukobwa yarekura ariya mashusho nanjye twari bugirane bifu ereka ntabwo erega ese ntabwo mubona ko isi ya none ibangamiwe n'umugabo ugira umugore umwe ntabwo biri muri sije y'umunsi reka ngo tuyikomereze kuki terezo hari videwo nakubikije yizane nashatse ko iyi videwo tuyivuga katara akazaza twarayumvise ku buryo azasaga twarabiteguye uyihe nayiguhaye muri wikendi nutayizana didi iriya videwo nitaboneka ikiganiro turakihorera kandi turatubimye kontenti ngaho wumve ku muntu wibaza joseph kabila impamvu ari hariya muri goma banze uduhe iyo script text iyo text banze uyiduhe uyishyire hariya terezora batubwira ibiyirimo reka nze videwo mu gihe